ariko ku buryo umunye umutipa mutereta nago afuha ibyo nabyimenyera vugisha ukuri nabyimenyera ibi niri kwigira ubu nyari umunego uri gutereta Shakira bameranye neza umva nabyimenyera nkatuza gabaruga mbere se wundi umubonye yego se nyine Wowe se uruga kumuca inyuma rya ari umukobwa mwakundanaga gakwifatira Sejo bundi se Ndakumva biri kuvugwa ko uri gukundana n'abatinganye Shakira mwatandukanye nibyo sibyo Muri Samsung 250 dukomeje kudabagiza abakiriya bacu ni mu gihe twitegura kubagezaho iPhone 16 vuba ubu ikintu cyose uguze mu iduka rya Samsung 250 yaba telefone televiziyo kuva kuri pouce 85 kugeza kuri pouce 32 laptops amafirigo imashini yabiziteka izifura n'amaksesuari yazo ubu uhita uhabwa gigi 10 za internet ya Mango 4G kuri gusa kubuntu pe kubindi bisobanuro waca kumbaga nkoranyambaga zacu Instagram TikTok YouTube Twitter ndetse hose ni Samsung 250 i Rwanda cyangwa se uduhamagare kuri 0788 3189 91 reka nongere ngusuhuze nizeye neza ko uri amahoro aho uri hose nitwa Irene muri ndabi kasha makogero cyangwa se Mordecai, welcome to the MIE Empire. Na kirenye nibyangwe akitwa General Dangote cyangwa se DJ General Benda kutubara twa orange, black na brown nibyo ra ye komera cyane nyiribyangwe namenete yashyiremo ariko wendo yakurimo nyuma Nagonye kunda rero ibintu biguhenze nurangiza no byambara. Nge nagonye kunda mari ne. See the outfit. See the outfit. Ndambire use. Kumeze neza be. Nda. Eh, ndaje avuga izina rya none. Nirambuye. Kumeze neza be ndawe. Eh, na bya be. Ah, karek. Ah karaho ya kuvuga izana ndi inyuma nabonye bikomeye. Kumeze neza benda we. Nukwera imana. General. Kiri gutese. Ni sawa. Ko iyo ndo kwita general. Kaza kugonga. Oya. General mu miryango dufite ba general nago byangonga. Ego. Ah. General ndese. Na mama ni general. Oro ende. Mama. Mama. Mama wawe. General wahe cece kuzumva wa Zimbabwe wahe buri buri wese ni general muri Kongo wo muri family aya cyane epeta ya general bani epeta tokye no kurukunganira urya mu buryo bworoshye murakoze akoda Ese urota guhaha ikintu icyo ari cyo cyose cyaba original giherereye muri Amerika, Ubushinwa, Dubai cyangwa ahandi unyuze ku masoko akomeye kandi yizewe karundura nka Amazon, Alibaba, eBay, Apple n'izindi akira igisubizo dore ngiki iguriro rambagize icyo ushaka kuri ayo masoko rero ubundi utugane tukikugeze ku mu minsi 7 kandi dashobora kurenga 14 dore dukorera hano Nyarugenge mu nyubako ya TCB Town Center Building inyuma ya Simba Supermarket ni floor ya 3 cyangwa se Western application yacu muri telefone yawe igurira shopping ushobora no guca kuri website yacu wa www.aebziriguriro.com byombi bikora neza cyane ukeneye ubufasha bwihuse duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 0 7 8 18 16 18 0 umva aka kantu ushobora kwishyura 50% andi ukayishyura icyo watumye kikugezeho iguriro serivisi yacu ni vuba kandi irizewe naza kugorana pe nta muzima wose
Ejo bundi. None ndebera. Urasa neza cyakoze. Urakoze. Ibyango ibyo byo mu boko babyuzuyeho amashinete menshi cyane, amagromete, amasaha ubujegera kabisa. Mbangiragise. Zubwiye yo kunyama mu hoteli nkuko kwinja hano. Wakundi basakari imicyo mu bizaho gukora ibintu byose. Nohamara umwanya. Byi wapi byose uri kura no ku makabuto. Byose tuvana mu gatereka hasi. Eh? Salamas. Niso. Meze neza. Cyane. Sino no kunda wakonde. Sibonye ibintu ari ndimose. Kakantu bakwakijeho kakarero k'iminota mike ya niko katuka. Oya. Sibonye ibintu ari ndimose. Ibintu bagiye batwatsa. Wakonje wowe. Paka wacana no kigereje ngibyo. Kano kama futi. Aga tu mapuruto. Tuduto ya. Tuduto. Mm. Hara guta mabyanya byo no. Kugira kigari yose bonira ko. Eh. Bonira kigari yose riko kugandana bati ninge bari kugandana n'abari bigendera namaguru. Ucaho ngo du. Eh. Aka. Cyangwa biracyaza. So abaye numudire turi kwatwigaza nabonye imihanda hahiye. Uzambwira. Ya ngiye akayo karavugwa nyine ugakomeza ugakora. Sebe ama Madrid yo katagerenga aho ngaho. Wenda ngiye ndayari tushabagahita bakata. Bora bayakata? Eh bakata. Cyangwa mu byose y'ibindi. Sibwo Diamond nakora ama Madrid nawo zakuraho. Oye nago na kuyakora nawo nakura ariko nyine uhitufunga nk'ibyafu nayo nago yabikora yabikora se. Ari cyajya byogosha. Ashaba hapi nanjye ugomba nogosha. Tugeza cyane. Ama Madrid amana ninga Mirodi. Ama Madrid no amaze bigiye kabisa. Ni kinini. Ana mubera ura mugabo. Mm. Indabera. Ndi kuvuga nawe. Uvuze. Mirodi cyangwa Diamond. Boss. Wasubira rababereye? Eh Simba aramubera cyane. Eh. Mm. Mirodi doragaragaye muri video eshatu. Ya gatatu nangira asohoka. Mm. Afite ama dread amwe. Uvuze ko nawe yafashe umwanzuro wo kugumisha dread rima nibeshye. Iyi nshyashya ararikuye nubwo itarasohoka. Eh. Izindi yarafunze. Kiri gute rero? Shaniso. Ngo riko dujye ariko ngo byango bimeze nabi cyane. Biri ko biraza gake gake. Kandi wafashe umwanzuro ujya mwishura abantu baguseka. Mm. None kurya amafaranga witurije. Gake gake. Birimo biragenda kandi ashimira buri muntu wese uza ahantu nakoreye na traffic yakoreye. Traffic? Mm. Gute se. Nyine urumva twebwe turi batatu Caspi na Eric se muhungu nanjye. Twise traffic. Turagenda tubimenya gake gake. Gake gake. Dusobanukirwe. Muri aba DJ batatu. Oya Caspi ni DJ Eric se muhungu ni umuhosta hanyuma nanjye nka DJ. Umuhosta barakora iki? Umuhosta nyine ni umuntu hosting abantu akababwira. Like nka muyango ibyo akora aba jokes aba laula. Uwo mwuga ni uwe nyine wo guhostinga. Wo guhostinga. Eh. Eh gikorwa runaka. Vanga umugendera rimwe. Twebwe tugendera rimwe. Muri batatu. Ariko ari nawe tutagendera rimwe. Numva akaze. Ariko nyina kenshi tuba turi kumwe twese muri aba DJ wa pili ko nakubonye DJ mu muri stade amahoro ejo bundi nyine nago na twebwe rega no gutuma cyari kiri ha abasini hari aba DJ batoranyijwe akaba naba influencer batoranyijwe wabari ryamye mu hari kandi ngiye ndumwe influencer akoro no rimo raducanga Uri umu influencer yes uri no mudije yes uri no wahisemo kimwe se ubu byose ko mbikoroboka kandi no ugiye kubimbuza biza kimwe kiza kukunanira ntabwo byananira akavuga bati uyu muhungu none byose ashaka kubikora byose cyarimwe bikunde rega ku umwe influencer ni nkuko umuntu wese we influencing abantu mu gikorwa runaka yego iyi haba ari umu influencer ubu nawe uri umu influencer yurebye abantu influencije ubona warabagize ute harabo bateye imbere mu buhe buryo bitewe n'ibyo
hari umuntu w'influencing mu kubyara ni we influencing mu kwambara ni we influencing mu kudija ni we influencing mu bindi kurikira abanje abarasirimutse muri byose ubumfuro bingari kina bariba nicyo agenda nicyo gena kimubaka gakega kubagira gute nyine ubona wa abantu cyare cyane uvuga uti ndya abantu banje nkurikije ibintu bakuntu like feedback ambone nabe influencer muri ibi bintu natumye bakora ibi bintu abone nabona nagize ne nakoreye muri mu kubyina bateye imbere yego abandi bo sindababona kigana numva nshaka kugera kuri Twitter kuri X nkahera kuri commentaire washyize kuri post ya Jadibu nagru yari ngiye izina ry'Imana n'ukuri pe izina ry'Imana raje byihakane ngiyewe YouTube nako X yanyuze ukuntu nitwa nuko phone yange bayifite hari mfite abafollowers 1,700 ntago yashyize commentaire kuri na nubwo ngiye ndandika kuri n'ukuri Shadibu siko najya Shadibu najya mwadinga kuri nuza na namufollowing umukono wawe nagaruriye ngiye nawe ndandika biriya bibora nabonye titi yarabinyoherereje nawe arabizi ahwi naringize ngo hari ba general benda nk'ijana kuri X abantu batazajya bayobywa n'ama commentaire akorwa mu izina ryawe naringize ngo ni wowe ari ngiye kuki nabonye uri amukona ari wawe ra ntabwo ari ngiye ntabwo ari ngiye iri utanyita Eric nitwa murinda ngiye sini babarira Tani Eric ntabwo ari ngiye nitwa Irene si wa muntu yageze ni sawa usegende umumuzanire genda umuzanire umusigaho sigaho genda umumuzanire umuntu yamubuze ndamunapfira nowe ngira ngo bende apfe ngira baruzanire urwo iki ngaye nguko rero yitwa Benda agiye nguhera kuri umubyinnyi gusa umbwira kuri kwiga ibintu bijyanye na DJing mu minsi mike y'amakarabu ndabanyamenagura ibintu bigenda neza umaze kwibira kamwe bingahe kugira ngo tuve ko wabaye mu DJ wa nyawe ibiraka nshya ni byinshi birarenga na 10 ariko be umuntu uba ufite kuri live nshya ndananiwe mani umuntu uba ufite kuri live noneho byagenze gute ndananiwe amagambo buri kuhavugira ndananiwe ndashonje umuntu ukubwiye nabi se kuki ubasha kwihanganira umuntu ukubwiye nabi kuki uhita uvuga ngo nawe uhita umukatira ntabwo nabishobora umuntu ntiyakubwira ikintu utishimiye ngo tuze uvuge uti sawa ndakireba nyine ngaceceka uraceceka uraceceka ngiye ndaceceka kereka ari nk'umuntu nzi nyine ariko ku muntu ntazi wese ndakireba nka byore kuri live yawe umuntu akandika ibintu bibi uhita umukatira yesu wesha ubona usinge wanaga ari nke ukanamuboroka ndakureka ukavuga mpaka sawa ubwo rero ukuntu bimeze tugiye kubijyamo sasa ibintu nabonye biri kuri street byateye ikibazo udusobanurire Benda ukoze ishyano mu mateka y'u Rwanda niyo muntu wa mbere ukoze bino bintu kuva iyi miziki yatangira hano i Kigali mu rwa Gasabo kuva ababyinnyi mwaza kuva aba DJ bakaduka niwe mutipe ngo ukoze ishyano gute ngo ikiraka cya kabiri wakoreye 2,000,000 kandi ngo nta muntu urakora ibyo bintu mu bu DJ uraje shaka usko nibagiwe amenyo mana nibagiwe amenyo yanjye icyo kintu nabonaga numvaga mbura ikintu usigaye ufite n'amenyo macya atari ayo ngandi kubona atari ayo ngayo hari andi menyo asigaye yambara abubwire ayanga yanzanire use nyambaremo arahari hano tuganire wahinduye n'amenyo mpindura amenyo numvaga ayo ngayo se gutwaye iki oya uraje uyareba yongeye kwambara agaga yamara be kandi koko ugera uduhindukana ufite n'andi menyo mfite andi menyo urahirisha se
uyushyiraho kuri aya ngaya nyine akamenetse guhakana amaze n'ibyo bintu ubu tugiye kuganira wahinduye amenyo ngiye kuyahindura ahubwo nibagiwe siko zavido zose nakoze nayo nigeze ariko nari ariko wamugane shabe amafaranga warayabonye abantu usigaye bamamariza ko ari benshi nabo maze ni ukubibazane n'ibiraka nabo kandi ari benshi nabo ni nturi brand ambassador wa Dopic iyo ni iya mbere indi ni ahandi hantu nahamamariza cyari kiraka n'icyamaze amezi abiri ibya bindi byararangiye nta n'amezi abiri ashize ayawe ni ikibazo singaya urivuga ngo ahangaha ahantu twe tuyambariye ni muri byuri bayita nuza byuri simayili ariko naragenze ndabona katuze turebe cyure ishyano riragwira ryari ryagwira se ye ngaho twagiye warabigenze gute ye ye uzi ibintu tubyitekerera nuko nigenje ye seka turebe be amenyo se si meza ntabwo si meza ese mama najyaga mbona utuvido twakuri tiktok ntabwo ibanga warimenya simenya ibyo ari byo cdt uyu mwana aragiye pe ese mama cyajyaga nimba ari ikintu wahagurukije ibi bintu wabigiye mubihagurukiye noneho umva ntagusubira inyuma kandi koko kera bakwitaga papa cyangwa wowe ari bwo ngiye nabyibuka ngiye nitwaga papa cyangwa amafaranga ataraboneka nta muntu urangirira icyizere none ubu amafaranga yabonetse baragukira baranyira baranyira rero imodoka yenda nabonye waguze byari injuga twasanze ifite ikibazo cyangwa warayamamazaga warayamamazaga ubwo naba nyifite n'ibibe byasakaye ahantu hose ngiye nabonye ubwo waguze imodoka nayo shaka imbeshyera kereka ahubwo wagize umugiraneza hakose ubundi gute baba batakugura imodoka be biragoye mana rega kubona imodoka ni danje ahubwo kabanze mbona ibyangombwa wenda izaboneka bintu ntabwo biri kukuje na mana urumva biri kunje na nawe kuje nta kibazo oya narabimenyereye amenyo ikintu aha ngaha arinda nk'uku nguku nyine tuba tunywa amayoga y'amabara atandukanye cyangwa ibintu bigiye bifite amabara atandukanye ntabwo bigera ku menyo ngo biyanduze burerega n'ubu biboro tunywa nibyo bigenda bifite amenyo biyagira umuhondo nk'umupiti wanjye sibona ko akiri mutoya we afite amenyo y'umweru yego ariko uko azagenda akura afata ibibetera ava afata ibiki byose agenda ahinduka ariko iyo niyo nk'uwo nk'ayo ngiyo niyo naseka ubona ari sawa ntabwo ajya ahinduka niyo navanamo nayo ngayo nayo nka ya borosa sinzi impamvu iyo uvuze umupiti wawe bitari mu kaka ka videwo akahe kanya uko arimo ibyo tubireke cyari kumaze n'iminsi mato dukubita ya mavlogo watemberanye umwana byagenze bite ya youtube channel yanjye hari abantu twari turimo nyine bamanajingaga bakumanajingaga bamaga ibishoro mu ibanga ariko nyine rikomeye iyo kampani ntabwo ari kampani si ubu nayita gutera ni nk'uko bavuga ngo wenda rock entertainment yego igiti gutyo baba bamwita yandex rero ibora yamfashaga byinshi byinshi bigiye bitandukanye yego rero hajemo kungora nyine mu mikoranire ndavuga rekanye isesa niyo mpamvu ubona youtube ntigeze ngira barayitwaye narayibarike ubungubu asigaye afite n'umupeti sinzi umupeti nyine amanajinga abantu benshi yarakumanajingaga buriya biriya bintu byose abikora ngo ufite management mu kubyina se hari ukuntu ndaza kubikubwira ese wabivuze tukabimenya ko ibyo bintu ni n'abishyashya ubwo ngubwo ubu ntabwo ari bishyashya hari ukuntu nyine umuntu yabaga ashaka nko gukora ikintu ariko akaba nta bushobozi bwose afite buhagije yego akaba yabuguhereza hanyuma wakinjiriza muri buriya buryo eee ni kunyumva neza meza ndakubwira
ubundi none ndakumvije neza pe akavuga ati ntari bika ngo production nibiki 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 eh ngiyewe ndajya nungukira ah waga YouTube karagiye hari karazamute kihuta vuba vuba sha yari yazamutse ubu sindi washinze bimeze bite ndayifite ahubwo muze kunkiraho link hano hasa ubu tuvugana mfuka ubivuze gusa yisijyaho yebo ngiye muze kwinkiriraho kubera ko ni cyashya kandi age kujya ibintu bya dan rero nahise ndeka ibintu byo ku managing n'abakambyikorera ubwanje ku giti cyane yitwa ngo icyo ubu yitwa Yandex iyanje ni DJ Benda DJ Benda iyanje Benda iyanje ni DJ Benda ugiye gutangira ha zero umwana natangiye zero zero ariko zero eh shamanu zo arana arahiye ariko nyine bibahurega buri arukuntu uba wumva ikintu cyahita kigukemurira ibintu ariko ni kibi kimwe muhakaje nta kibazo Benda banza muhakaje batazagira ngo aracyangwa inzoga inzoga naraziretse araziretse aretse inzoga kajiga sa gafite ukuntu kajya kujya none n'imyenda wambaye shaho cyakoza be tujye tu Benda we tujye tuvugisha ukuri ubusa neza kabisa Merci. Eh. Twagiye. Nuko uri bakore subscribe kuri no YouTube channel yanjye cyashya. Yitwa DJ Benda. Eh ni ryo ririho. Okay. Mm. Gatubwiye ikintu rero kandi Benda ntuce kurano uvugisha ukuri. Tubwire ikintu umuhungu yagutwaye umukobwa. Umuhungu yarwaye umukobwa. Yego. Uwe muhungu za. Umuhungu yagutwaye umukobwa rwose pe. Uwe mukobwa za. Uwe mukobwa. Umuhungu nyine yaje gutwara umukobwa. Ibyo nabyo nzi ngubu ngubu umukobwa we baramujyanye reka mpindure ikibazo umuhungu yaraje akwaka umukobwa ngubu se yakundana n'umuhungu mugenzi wawe sha bira bintu nabyumvisha birambabaza ndavuga ni Benda uradutengushye pe najyaga mbona uri gangster ariko rwose nanjye ndumva uri no gukora utuntu uri kurya iminwa nkumva ubwa buranyeshe kumanisha nose bwo ntabwo nayiryaga mu biganiro byabaye wambaye amenyo ndavuga ni pu yawe yagendeye ko buri ibiganiro byashize najyaga muri gukora utuntu nkaba ati ni za flex z'umusaza cyane ko nari mfite akavideo uvuga uti nyoko arimo nanabona na Shakira shakoko be koko barabeshya man bira bintu byatangiye gute kugira ngo ugereho ibintu biri kuvuga bimeze gutya koko barabeshya wowe dukubite story nta kibazo byagenze gute impamvu ibyo mpamva mikubajije uri kumva mwe usibye no kuba nabikwaza nk'umunyamakuru mbanza nagomba kugusupportinga nk'iniga yanjye kugira ngo nimba koko ari mu kibazo bitangize izina ryawe ndakumva biri kuvugwa ko uri gukundana n'abatinganye Shakira mwatandukanye nibyo sibyo nago ngiye ni gukundana n'abatinganye barabeshya wahindutse umutinganye wapi barabeshya mana urari bugasanga ngiyewe ndi gukundana n'abatinganye mana ndi kukubaza barabeshya kuwagize utya ngura mushota ngo kumenama gatubutse kari baravuga ati impano ufite Benda ago nayi home kariyese ko gatubutse yamenye skambara amenye amenye ya miliyoni 5 zubwo ibintu no bona byoroshye wowe baraje miliyoni 5 dusobanurire byagenze gute byuvugisha ukuri rwose nimba ari nimba byari nibiwa kuri street bimenyekane tumenya aho byavuye nyera postinze ubundi kuri Instagram ejo buni postinga ko nyine ibintu bya relationship nabivuyemo yego hanyuma mu kubipostinga mbishyiraho kuri posta pana kuri story yego nibwo haje rero ibyo bintu byose kubera ko rero amazi iminsi bambona na se muhungu duhostinga ahantu hamwe ariko kandi mu byukuri ukuri guhari ngiyewe kuba wenda relationship yarahagaze ngo bivuze ko ari uko ndumutinganye ndari gapapu ngo umuniga yagutwaye Shakira nago ibyo bibaho barabeshya kandi ngiyewe banabimvaneho mana yene kamubwira
chabegeje nabyo mbisha numva birambabaje buri wese niko ari kubyumva buri wese niko nyine kubera ko bamaze iminsi bamurana ngenda na Eric kandi urabize tuba turi mu kazi ngire nawe nje nitakubiye ku bantu iyo ndi mu kazi niba tuba twagiye gukora mu kabari runaka abantu bakatubonana hari abantu bari bamurana na Eric se muhungu twahanye inkoyo kandi nakazi tuba turi gukora ko tutaba wenda tuvuga ngo turakora ibintu bisa nk'ibyo ngo nta muntu urakubona nyine ngiye na Eric ibyo ambonera nambikura ngo mu ruhame ese ari umuntu usambanira mu ruhame hoya ariko ari ibintu ushobora gukora bakabona nibyo ega nabi ibintu byishira hanyuma saho hantu hose nago yabagahari kandi se sha abakobwa bagakunda bate nanjye mbakunda kubi urabahombeye bakunda kubi kabisa kobwa rwose bababaye cyane naze mona muri commentaire bavuga bati sha mu mureke yarata bibashuka bibashuka muzanyirageze murebe naho nagiye sha ngo ri gukorera inyuma bandahiye aha urakoze barabishya nawe wacu wapfuye utyo ukoze amakosa rero rero n'ugutabizi burabenda reka ngufashe we gusore uragira uti ntawe wacu wapfuye uburyo umugenzi mubana mwitsinda wavuga ko yapfuye nabi ngiye mvuze ko nawe wacu wapfuye atyo mu buryo bwanjye uko abantu babyumva uko babivuga babifata uko nyine ariko ntabwo biba iryo tsinda mwarishinze ryane imaze ko itara ry'abatinganyi ngo rigiye gufata umujyi asubwo kuko iryo tsinda ry'abatinganyi muri traffic harimo abatinganyi bari kuba barimo bo barimo wenda sinzi umubare ariko kuba barimo barimo ngiye ibyo nabyo nzi kuba barimo barimo ngiye ni kwishakira amafaranga ire ngiye ngumva ngo banayafite menshi ra na hanyuma se bari kuyongera nyine reka bayongere yaguhaye angahe yaguhaye angahe indeze kandi twe tujyana mu kazi nyine icyo nshaka kumva we kayumba ikorohereza ndagira ngo dusobanure ukuntu kuko mperuka wowe nta groupe ubamo like ikora akazi kari ko kose ukora ibintu wenyine loki solo nibiraka bakakubwira bati ngwino n'uyu nguyu bakaza mukadiringa yego mukaba mwakorana n'inkitsi na muri benshi ariko wembesha byo yawe abantu cyari byabura bitahana byaje gute kugira ngo mukore click meze gutyo impamvu rega byaje dukorera The Rush kandi twese twakoreraga The Rush yego nari Caspi nanjye yego Eric rero boss wacu wo muri The Rush aza kumuhosting yego aramuzana turakorana ubwo rero niwabo byahereye tuba tugenda tujya mu bubari bwose noneho kubera ko twagendaga dukorera ahantu hose baduhamagara uko turi batatu tutabeka twiyishyire hamwe hanyuma tujye tugenda dukora ibyo bintu ntabwo bivugwa kuri Caspi Caspi se saa afite umugore ntabwo twatashye ubukwe urumva bivuze ko impamvu iri kuvuga kuri wowe ni uko nta mugore ugira nubwo ngo nta mugore ngira ngo ahubwo ngo ntiwari umukunzi nitangarije ko nabikibirimo kandi gwizo ni impamvu zanjye ako rero buriya tukiraho ngaho benda ntawe uba haragiye gukora amakosa okunanye n'umuntu munahatwitse biraryoshye turababonye mugendana mumeze neza mukora utubidi mukora uduki mukora ingendo zo gusohokera za cyagogo mu ndege uko iminsi ingahe pe urabyutse uravuze uti ngewe nta rukundo rw'umukobwa wawe wese ndimo ndetse numva ari ngewe wishimiye uko birangira urumva ari ngewe kandi ariwe wabirangije nyine ntabwo mba mbyishimiye buriya ibintu biba biri byihishe utazi kandi bitaba bigomba no kujya hanze Twiti nabonye uvuga ko utakiri muri relationship unavuga ko utagenda uvuga nabi wo kuvuga nabi nibyo ni yawe nayo cyangwa nawe nayo si yawe asa ubu turamenye yawe ari iyo ubundi ko noneho utangiye kuducanga yangi iriho TikTok urashaye mazina TikTok yawe wemera ko ari yawe ni iyihe DJ Benda iyo niyo wemera ko ari yawe tukanyigiho iyo TikTok urayemera ko ari yawe DJ
benda tumenye wagwan singiyo kamanze nkureho zino ndirimbo ambo sha aya ma video yanyu bizagenda bite ko tuya ko twabakundaga muri kumwe natwe twabonye disi no gusemba baza abantu ngo abantu ngo abakunzi bacu mumbabarire yo esebe ugeze naho semba baza abantu ngo bakubabarire niwe wahisemo kuri kose ndabona ntaga ari yawe disi ni fake account bari bakoze akuzaba nyinshi fake account zawe abamari kuganiraho kabisa cyane bari baravuga bari kwita umutinganye n'imbuzi neza ko atari byo koko nibiri gukubangamira cyane nabo biri kumbangamira cyane kubera ko atari byo ariko ari abantu bagira ngo nibyo koko nimba wa mugani nagari byo nagari byo habe na zero kwijana irene nagari byo mana njye mfite ibintu byinshi byo kwita ntabwo wiyizi cyangwa ngo wiyibuke waba wasinze cyangwa uri muzima nago nibona muri bira wese gatoya ntabwo wiyizi cyangwa se ngo wiyibuke waba wasinze cyangwa uri muzima usomana cyangwa uryamana n'umuhungu mugenzi wawe ntabwo nanyize nta nubwo nigeze nibona nta nubwo mitekereza mu mbone zanjye na kure yanjye ntabwo ndi kubibona aho niko bivuga ko ari cyo mwapfuye na Shakira ntabwo ari byo Banyarwanda Banyarwanda kazi barabeshya kumva nagufashe Yesu mwami horabo eh umva nagufashe ryamanye n'umuniga wigira nk'abakobwa niba aramfashe akaba ari ukuri koko ibyo se bundi wabikuye ko yamfashe no mu birori n'umwikoze abantu baza hano hose tuba abantu bazaga hano hose twabaga turi barabizi mana ngo huriye ngo no umunika ngo no mwikoza kabisa barabeshya barabeshya kandi no mu byo wenda tuba twarapfuye na na zero kwijana irimo ya Eric ibyo opfuye na Shakira ntaho bihuriye nibyo ngibyo habe none guki muri kubigira ibangaza na nyine ni ngomba kugira ntaga yowe ngo bitangaza ariko kubera ko ngiye mba naratangaje ibintu wenda ko rega bintu byacu byari biri hanze ntago rero gutangaza ko umuntu twatandukanye nkabishyira hanze ari ikosa kuburyo bagomba guhita banyandikaho biriya bintu byose ngiye nabitangaje ku buryo ko numvaga ko ibyanjye byo byarangiye kabisa kandi byari bimaze n'igihe cyane ko uri wese avuga ko ari n'uburenganzira bwe kumera uko ameze yego ntabwo ngewe na blaminga cyangwa umuvuge nawe sinanamusebya ntabwo mu bintu twapfuye habe n'icumi habe na zero ari ku ijana hari muri Eric kuko aho twabaga turi na Eric yabaga hari na Shakira yabaga hari ubwo rero ndumva mana habe ariko habwe twapfuye impamvu zanjye nize turabikemura nk'abantu b'abasaza ako be uracyakunda Shakira vugisha ukuri nose ngiye nigeze mwanga kandi cyangwa ari ibyo umuntu abagomba nyine kwirengagiza oya vuhita ubeshya vugisha ukuri uracyakunda Shakira hanyuma se nimikubwira ko mukunda Yesu uru Rwanda n'iki nimba ukunda umukobwa wacyo murinda mushwana mushwana igi nimba umukunda umwagumanye iri wambabariye ndakubaza nise ngiye mbeye cy'abantu wowe nimba umuki mukunda mwagumanye kuki muri gushwana ega kupreni turayikunda be ukuntu ba muri kumwe ukuntu mu hanging out ukuntu mubyinana mu producing a content muri kumwe biriya bintu bikora abantu benshi kandi urabizi ko ni uburezo mama message y'ibintu mwakoraga byose babakundaga muri kumwe nimba uki mukunda mwagumanye dore nyita mu stalking nawe yiri washyira utirimba tw'urukundo kwanera ingabo ngo ndamutse nkwanze ngo cyaba ari ikibazo ngo izubu imvura yabiguye izamuka aho nzembireba ngo utuntu nk'utwo bivuze ko ari amarenga agaragaza ko yaba wowe na Shakira ari ndi bifu mfitanye nayo iby'urukundo rwo rugihari basha
ntago umuntu abari gukinisha gukina n'abantu mana yewe narabipostinze byararangiye kandi ari prank we ntago ari prank witubwira mbyo tukabimenye kandi kwinjira mu budiri kugira ngo hashye nabyo nabyumva ngiye buriye banyarwanda banyarwanda kazi ntago ari pranka kandi niseguye ku bantu badukundaga ukomeze mudukurikirane kandi abizi ko bizagenda neza ibiri imbere nibyo byiza kuruta ibiho byo tuvuyemo murakoze nahoze mbona Dumba saba Shakira ko yaza akagusaba imbabazi cyane ko ubwo ari Dumba avuga gutyo avuga ati umuntu umuzanye imihanda akamumenyereza ibintu yarangiza akakwihenuraho arazima nuko Dumba yamubwira ngo ndakavuga ati oya nagwanza narubona ntashoboye nima shoboye narahageze ngomba kwirwanaho bimeze ibintu bisa nibyo ngibyo wowe ubyumva ute koko kuba mwatanuka byatuma azima wapi rega ni umukozi ye kandi arakora kandi azi n'icyo ashaka ntabwo uribyo natekereza ko byaba naho saje akagusaba imbabazi nimba ari we wakoze amakosa aje akagusaba imbabazi wambabarira twarazisabanye bihagije hanyuma hafashe umwanzuro kuki ari wafashe iya mbere kuvuga ko tutari mu rukundo urumva kuki ari wafashe umwanzuro wo kubivuga impamvu nafashe umwanzuro surayizi nibyo ni uko nagira ngo mudatekereza ibidahari kandi byararangiye urumva ko witanguranwaga ngo tutamenya gahunda ya wa mugani oya ntabwo ari ukwitanguranwa mana ntabwo biri ari byo kwitangura nta nubwo ari byo kurata ahubwo ni ukubivuga kugira ngo hatagira nyine n'ibintu biza bindi biri ku ruhande ugasanga ari icyo bibangamiye ese ubundi kuba mu rukundo n'umukobwa bizwi hari icyo byabangamiraga umugabo wawe wapi nakoraga yakoraga twakoraga bikagenda neza ubagarutse mwakora nuzo ari twakora ega muzajya nimutubona n'andi mu kazi henshi yagiye hatandukanye gukora byo birakomeza muzajya namutubona nk'ubu turi kumwe no muri Infinix ariko ashaka ngo murakora turi kumwe kandi nta kintu cyagize bivuze ko nubaho mwabura hose mwakora ubwo mukora nta ribi turakora ahubwo baduha akazi dukore shanga murakora barandahiye turakora ko mwakoreye ngo ntakatsi kamera ni ikintu abantu benshi babakunda bamwe cyaba baje nahozaga mbibona mu makomenteri cyane ko abafana banyu mwamusa n'abagiye kubahuza kuko abenshi bakunda ko muri ababyinnyi icya kabiri bakabakunda ko muri aba social media influencers wowe wongeyemo ikintu gikomeye cy'ubudije mbona ushaka no kugushyiramo imbaraga gusa ntitutaranakomeza turi muri ayo matiku n'ubundi njye sinayakunda cyane ahubwo mbanze ngushimire hari umuhungu nawe muri gufasha mani ufite indirimbo yimba yitwa si bamwita lanap yitwa lanap mumuhaye promo nziza kabisa kuraje merci ubundi nibiri umudije n'umubyinnyi bagakoze kuraje kabisa asante kuzana umuntu from nowhere ingoma ye igafata ku mbuga zitandukanye biba ari ibya hatari umva arafite n'indi yabangirije ngo kubera imana ndatuje iyo nayo yarakoze yarafashe akaba n'iyi ngiyi nyine nange wayikoreografinze zose nize kumwizamuriye se ahubwo Lanap turi inshuti kandi niwe nabonye nyine twabaye inshuti bidasabye ikiguzi nyine abantu benshi rero bizi muri iki gihe bisaba kuba inshuti ari ikintu agushakaho rero aho namukeneraga aramfashaga kandi ubwigeze nta nubwo nigeze numva twivugana ku byo gupromotinga nk'indirimbo ye ari amadensi yose niwe wayahimbye uravuga uteganya nyitwike indirimbo byanga byemera zizi TikTok irimo irakora ibintu bya danje cyane ahubwo abantu badufollowinge badukunde ibyiza biri imbere sibyo ndi kukubwira biri imbere kandi nawe nago yicaye nawe agiye gukora indi miziki ni inyuma ye ni byiza biri imbere
Ayikwiri wambabariye. Ariko ngo ninyoma mwarabiyavumbuye. Wambabariye. Ubuzi burakomeje. Kamwe aracukura koko ngibirombe byahagarara inyuma muri Kongo. Ngo mwabimase. Ariko uracukura aravuga ati kiri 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 kuva nitwa nje. Ati bintu nako biramba. Shamana we. Ngaka kukubisa gatutse. Ngo kukubisa ma protea danje. Ngana wo mutako chatakoza be nago byo nbanzi ko wabikora n'ukuntu mwize babanze umbwire agatubutse bankubise cyangwa izo proti za dana ri gukeneye biraka byinshi ni gukiba cyo mu DJ n'ye tubihakane n'izo ko mubaza eh erika tutarakorana gase nabikoraga byo mu DJ eh hawa teko fugisha kuri rega bona nago unyumurikira nje buse nago nabikoraga none se wabikoraga byo kwimenyereza nago kurikira ubungu bereka ngwirega ikintu kibaye nago nimugatekereza ibi nabwo umuntu uko babitekereza umuntu aramureka ku myaka akagumya kaba ariko bitekereza none umwanya naga ndi kuri move ya danje nigendera gakegaje kuko nawo tuba tuzahura ariko tabisobanuye hari ababyumva nayo bakagenda ngo koko nibyo naga aribyo ni nayo mpamvu bamarana kuganirije mangira ngo nimbe ko ibyo binatari byo abafana babimenye ko atari byo uri kubeshyerwa bari kumbeshyera ahubwo ku muntu wese ufite akabari uri kudukurikirana kandi ashaka ko aka kabari tugatwika atumire traffic twikorera akazi tuve mu magambo none ko mva no mukorera abahari abantu benshi baryama nabahuje ibitsina inyamirambo se wababajije ngo bazinyamirambo tuzanasubira ejo do ejo kabisa tuzaba turi hano de biron eh nabwo abantu ndababona ngerega rano ubwo mbanze ukuntu baze koniko kuri yewe ngo mandeba ese wenda tukanyuzemo twiterere stri bisanzwe wenda ibyo birumvikana ko nge ndanabisa suspecting unikije amabara yawe nzi aho nago afa no kuhagira biragoshye ariko twigandira bisanzwe namunigura uri gutereta muri ubwo buryo sibyo byabaye kera kubwa ba jojo kera eh ugeze ku cyaje yimvuga yee ugeze ku tutera lost story na wundi muntu urazi impfira hawo kuva wa mu star cyane hawo ndronge na wundi ndo urazi impfatira na wundi pe usibye ko ubundi reka wenda n'ukuri nuko yina nshora kwibwa mu buryo niba byumve ngiye nkunda abakobwa mana cyane kandi cyane mukobwa wese ubishidikanya zangerageze nicyo fekira simbizi ahubwo tugeze ku kuri nyako nuko niko kuri nicyo fekira ntabwo mbirimo ibyo banshinja simbirimo ukurikije ukuntu ukunda abakobwa byagera gukeye kigero ngo bahurwe ntabwo nabahurwe kuko na ibibi bavuga byose bakoze barabinkuri ariko nago nabahuko bibi binye bivugwa ku bakobwa ngo bakorera abahungu byose ndabizi naranabikorewe ah kaiko ako biotari hagararaho we na amafaranga ngaho umukobwa yakujyanye ngo mvuge ngo ndahiye kabisa umukobwa ara yongiye iyo ndi gufata amafaranga nyasangira n'umukobwa n'umba ndi kuvuga ko yayanjya yego ikibi yagukoreye ni iki ikibi ni ngo kuvuga ngo wenda umukobwa murakunda nta guca inyuma cyangwa ngo byagenze gutye gutya bla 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 ndoga gucibwa inyuma n'umukobwa mukundana ryari ngewe ni kera 2020 2020 nibwo umukobwa mukundana yaguciye inyuma kanci inyuma sha nakundanaga yaguciye inyuma wowe se uruga kumuca inyuma ryari umukobwa mwakundanaga akwifatira sejo bundi se sejo bundi ama 2023 eh eh nane narakura na mushaki gira ko se cyaje tujya mu nana igi tujya hari ya boro ita gutera iBurundi arugo byayi ap azabusene ni ngo byabaye byabaye ahubwo byabaye ngo ari wisindira no ngubyubuke harundi wabagwari muri iyo minsi umurundi oya wabagano
tujya i Burundi. Eh. Hanyuma umucinyi umutabishaka. Yo. Ako rero nkurikije ibintu mbwiye bivuze ngo yaba wowe ntago apfena Shakira kwa mucinyuma. Mhm. Na Shakira ntimwapfuye kwa gucinyuma. Mhm. Ese ubwo mwapfuye iki? Ko none bitangiye kubisosa bya bintu. Kuko ravuze ngo uriko uci kunyuma n'umukobwa mukundana muri 2020. Wari utahora na Shakira. Nawe ngo uheruka gucinyuma umukobwa akagufata muri 2023. Ajya mukunyana na Shakira uyu mwaka. Ni mu mpera z'uri mwaka wa 2023. Cyane ko nawe yari i Burundi. Nawe yari i Burundi. Ese ubwo mwapfuye iki? Ni impamvu zacu iri. Ntabwo nazivuga imbere ya kamera pe. Kizivugika imbere ya kamera? Ntabwo nazivuga. Ibintu bitavugika imbere ya kamera wa mugani. Gusa ni impamvu zacu kandi twarabikemuye kandi nta nubwo twabaye abanze. Ubu bivuze ko akazi mwagahuramo ntaribi. Tugahuriramo tukanagakura. Ariko ku buryo umubonye umutipe amutereta ntabwo wafuha. Ibyo nabyimenyera. Mugisha ukuri. Nabyimenyera. Ibi biri kwigira ubonye hari umuntu uri gutereta Shakira. Bameranye neza. Umva nabyimenyera nkatuza. Gabo urwa mbere se ubundi umubonye. Yego se nyine. Aha. Uburi bwawe uri ubwa mbere ibyo bintu bibonye mu maso yawe. Naripfana. Wari wakora igikosa gikomeye nk'icyo ugafatwa ugasaba n'imbabazi ukazihabwa yego wowe se wari wamubabarira wamufashe koko kumvura mubabare birarangiye ntabwo twebwe byigeze bituba ndavuga ikosa rikomeye umukobwa nkamubabarira kuri Shakira nakosa yankoreye rikomeye ku buryo Naricyo. Naricyo. Nimba icyatari we kiriho se. Kucyumva utambabarira ubu ngubu agusaye imbabazi. Wanditse nkitayira abantu. Ngiye kujya muri arena gusharagiye kuronshinga album. Ibyo ndabyumva. Kucyumva utambabarira. Mu bintu twapfuye. Yego. Ubintu twapfuye nago. Ngira ngo yice kupura abantu bamaze gukunda. Inzoga ariko ari branding n'ubushenye mana. Bibaho mana. Brandi eshatu rigamo mufite uko utabyumva. Haba hari brandi, abari brandi. Haba nda. Hakaba brandi ya Shakira. Hakaba na brandi ya Shakira na Benda. Ndabizi kubye ibintu bibaho. Ngo rero imwe murayishenye. Nakundi. Ibintu byose biba barabyakira bidashoboye kubyakira ubwo nyine sinzi uko ni kute gusa abantu badukundaga batubabarire kandi natwe sitwe uramutse wongeye gukundana n'umukobwa wakivuza ko bimenyekana muri social media wapi kumenyekana kwabyo byica iki nyine byica izo brand zanyu uri kuvuga gusa ntabwo ari byiza gusa nyine hari n'uwo mwakundana kwibishyira hanze none nabwo bikagenda neza ntabwo ibintu byose bihora ari bibi Ntabwo abantu bose bahora batandukana. Ubu abantu bari kuza aho uri kudinja bamenye ko nta mukobwa ugera mukundana. Nawe kabisa. Nawe. Kuko se banamenye ko nta n'umuhungu ugera mukundana. Nawe. Ariko shahise igeze ku rugo nsigaye mbaza ibyo bibazo noneho. Bibaze nawe. Ni ukujya mbaza umuniga ngo ufite boyfriend. Ufite girlfriend. Ndetse byibuze ufite girlfriend. Nawe. Simbizi. Uri tari se wajya mu rundi rukundo udatinze. Cyangwa kwanza ubu umushomeri mo gake. Oya. Oya shawapi. Uri kurutanga se byibuze? Ngenda rutanga. Narutanga ariko ngiye ntabwo mfite. Urwo kugumana ntabwo nshaka kuba rugumana. Nubwo guha abantu nakubwira ndagukunda ngendera hirya no hino bitwara igihe
sha ibyo bintu buri acakire yagufashaga yatuma gutajya mu bakobwa benshi ako nyine buri umuntu ari mu relationship nanga agomba kujya mu bakobwa benshi none ubu ngubu ngiye kubajyamo koko ntoya nabona umuntu niwe niwe uyimenye yibuza arabibasha se eh yigo cyane ndagerageza turi abantu tugomba kugerageza ibintu byose yego shabenda nganirije ubabaye nakundi reka nizere ko ikiganiro cy'ubutatu zahuri ufite morale pe shari genze aba nzifite ibaze ko ariyo show ya mbere nkubonye nubwa mbere nkubonye utishimye pe bibaho ujya muri game wajya gomba kase ko nawe uzagera kuri level yo kuvuga ibintu bikakubabaza wapi umvaga nyine ngiye nta kintu cyamvugwaho ariko mba numiwe nkuri mba numiwe waje umva nta kintu cyakuvuga ngo kikubabaze urakaza neza mwisi yabahitinze nanje sinzasubira inyuma eh urakaza neza mwisi yabahitinze ukakubayo enari eh ubwo ubatangiye kuko kugusogogera sha mwisi mike nawe urabe biryo birambye sha oya kwezi kose ukwezi kose wibona kuri thumbnail nyinshi za YouTube ha ubu byatangiye kuza ariko ngira ngo nawe njya mbyita ariko nyine hari ibyo ubona ukabona nawe erega be ntukabyange nako benda we ntukabyange kubera ko at least ubuge umaze kugira izina abantu bavuga abantu bakabikurikira ni byiza rero ko ari igihe simona atari kukuvuga nanone byari bimwe nande byumvwe nande birebwe nande ubu buko bari kukuvuga ni fresh cyane eh ariko ngo na Madrid arimo arabayobya ayo sinayakuraho bakure mbona tita bivuga ngo na Madrid arimo arabayobya arimo arabayobya yewe nani mbona bamaze sabatinganye basabate ngo basa nawe nijoro ngo ngo basa ngo ngo baba bafite dread kandi akaba nabavuga ngo araba batazifite none kukubona usabana nabo shango nawe rwose ngo tsabana ntago zilave bo apfa kuzigira gusa shaye ku muntu uta unzi azikongera vibe umuntu wese unzi neza kabisa nini kubugira vibe turabizi nizagitinganye nizo zagoranye zirazo nzasifure sha nzazibure nzazibure okay that's good that's very nice nago nakomeza kuganiza benda ngiye rero atameze neza gutya kuko iyo show nange bari yambangamiye pe ubuta ariko ndakeka bizaba risaba cyane ubundi dukubita show mwana ushiwishimye utera blague useka none ibintu byakubangamiye kabisa kandi nagasaka kambere mwana ugiye gusa ntago ari ibyo abanyarwanda bumva ko ari byo wapi kabisa ntago ari byo uyu utangiye nanubwo byatwara igisi kuko ngo nk'umusibe ejo byashize commentaire wabonye kubabaje yavuga gutya commentaire nabonaga yambabaje wabonye kakubabaza ukavuga uti eh man noneho ibi bintu yanjye sinzi umuntu numvishije niwe wambabaje kirango natinya kwibwa ko natababaye mba nababaye ngo hari pari ngo twari dufite iyo fone yanjye iriyo ngo nkakumvisha ku kantu we ngo hari pari ngo twari dufite ngo hanyuma ngo njyamo ngo turanywa ngo bangije ngo barawumena ngo noneho ni ibintu biraho usko buri muntu wese abivuga uko abishaka yego agahimba story buri mu bro nabona nabonye barabaye benshi kwere ikintu cyambaje nyine n'ukuntu ngo twagire muri pari nyine we yahimbye inkuru abantu nyine ngiye muri comment ikintu cyambaye mbunguzi kwa ribyo eh nyine we yahimbye inkuru arayihimba neza pe ya uriyawe umva yanahimba intambara pe cyakubaje nuko wabonye n'abantu n'abantu muri commentaire babyemeye bari kuvuga ngo nibyo kandi ngiye bemeze neza ndicara nta kibazo mfite uyicara n'utonekare ku kibuno yego meze neza nyine kandi ngo bamenye oya eh iyo umuntu bamenye se ngo aricara we konjya numva ntago yicara
ariko abantu bumve kuno ibi bintu bakurikira kuri za YouTube n'ahantu hatandukanye by'ibihuha bibabaza babivugwaho ubuno ko benda we abaye open akavuga ati ngiye reka mbabwire ibyo nabonye ariko mujye mumenya ko nubwo harabo bikomeretsa ihari abantu bikomeretsa mana naga risa ahubwo bazyabafatira imyanzuro abantu bikomeretsa kabisa kuko nubwo ari fresh kugenda uvuga ngo umuntu umutinganye utarana uryamana nawe cyangwa utarana bimukorera nuno hari nabo njye mbona bavugaho nkumva buse nkahita nibaza ukuntu bo baba bameze mu mitima yabo buse we nabayenda nko gupfa cyangwa akaba yarapfuye ahagaze nimbe nayo bavuze kuri umutinganye ibibazo bavuze ko yapfuye kandi ari muzima hari byo nanjye mbona nkabirebesha ijisho nkicecekera mwavuganisha uyu muntu afite ibibazo dis kandi ugasanga nta bibazo yari afite ariko ibibazo bayimuterereje gusa Uwiteka arahari ugomba kubiducishamo gusa ababivuga batanga fakite yumvikana kandi nari ntabwo abihakanye wabyemeye kuko ntibumva ukuntu nyine uhuza na Eric mugakorana ntabwo bashobora kubyumva ariko abaza aho bazagenda batubona bazagenda babyumva ntabwo nareka gukorana nawe ngo nuko bantu bavuze oya turakomeje n'ejo tuzakorera hano I Nyamirambo the beyond lounge hanyuma ku cyumweru dukorere the wave ari Remera mu cement ku wa mbere dukorere Remera mu cement the rage dufite show eshatu zikurikiranyije uragira uti nimba hari umukobwa gutekereza ko ndi umutinganye na nesting azabikore nuwo muhungu ariko azabikore muhungu azabikore iyi no muhungu azabikore ate aze nyine mbaze niba yigeragereza igerageza amahirwe niki kizamubaho nyine ndi nkuko umukobwa yangerageza n'umuhungu ashakaga niba ajya kumenya ko n'umutinganya azaza arebe niba umukobwa akugerageje niki cyamubaho umuhungu akugerageje niki cyamubaho bose bahava bamenya ukuri kwibyo nkunda ntabwo uri kubyumva se none umukobwa ushaka kugerageza abasati simbizi wijya uwari wese yizere ntaribi sasimbizi tubwire mpa kuba umukobwa wese atuma umugabo yishima se hari ikintu kuri kuvuga amagambo akomeye none wabaye iki upfa kuba umukobwa atuma umugabo yishima aza kugerageze gusa ibyo okay teze ba Claudine barakwereka hari ikibazo se sha kona bo mbazira ndagweza umwuka urapfuye karabaye ahubwo webe ibintu uri kwikurura ntabwo bizi buramba ngugira inama ariko si na ba Rufonsi ko ari abagome wapfa gufata ba Claudine agupfira mwa Rufonsi agupfira mwa ubu bari kubona utijimye bakagenda koko ufite ikibazo ahagana inyuma babifata uko babishaka kandi ni ibintu biri kukuvugwaho uragira uti bantu banjye muri kureba ibintu bari kumvugaho bari kumbeshyera njye meze neza kabisa meze neza kandi cyane njye kukubaza ibibazo bibiri bihita wigendera icya mbere aka kanya ni icyo wabwira Shakira Imana ikomeze ibane nawe kandi aze kwifuza uramukunda wow niki wabwira abafana bawe abafana banjye ikintu nababwira bareke gutekereza biriya bintu kuko ntabwo mbirimo kandi nta nubwo ibyo batekereza byose bavuga ngo gutya na gutya na gutya siko biri ahubwo bakomeze bankurikirane bankomeze banunga amaso bananyumve hanyuma barindire barebe ndacyabafite ibyiza byinshi biri imbere yego biramutse hari ibyaha byinshi uzi neza ko umuntu yakora akaba atajya mu ijoro ni iki cyaha uzi neza ko mu byo wahanirwa kitaba kirimo kuko utashobora kugikora hari ibintu byigeze kubera nabisomye muri bibiliya ibintu byigeze kubera
niba ari hiriki umana gasoji sinzi ibintu kwa gasoji muri bibiliya oya niba ari here nyibutsa abantu bahitaga ngire here manaka kisimbiza Sodoma na Gomora eh muri Sodoma na Gomora eh ibyo bintu byahabiraga nago ngiyewe mbikoze nago nakifuza kugira abaga byinshi oya hari byabaye mu minsi yanyu byo gusanga abagabo bakabasanga mu mwidirishya bakabagenda eh ibyo bimbayeho nago nabikora nago nakifuza ijuru eh uragira uti nge ndyamanye n'umugabo mugenzi wange sinakirwa nirushya nshaka ijuru sinasaba n'imbabazi pe ntiwasababaze nyine imana bwo imitishijemo ako kanya nago nabyemera ntiwana irushya isaba imbabazi no kwica umuntu ibyo bintu bibiri no kwica umuntu ibyo biri bizarre cyane ibyo bintu bibiri nago mbyi nyine nago nibona nabikoze kuno se sha imana ikunda ngabo yabakunda kuno yagiye kabaremera akomana we nigendere ya gawe katukureke wigendere nikatureke wigendere kandi ugira akazi keza icyo nagira ngo numve nuko biri kukuvugaho komeze biragaragara kutameze neza nabona ngomeza kukuvuna ewe winda tuzabara next time ufite akamorare gusa ibi bibaho mani muri game ubicamo nta byahatari courage ngo protein ndi ngo ufite yakazi nahaga nahe ejo tuzakure nyamirambo nyamirambo muzaze hano ni the beyond ku cyumweru ni the wave mu gisimenti no kwa mbere ni mu gisimenti the rush aho hose udj youtube shashye kitwa DJ Benda murebe linki nimo ni muhisimu yimpiringira ipiniga no hasi nacyo ibayirebe naranasobanuye ibyo nashinzwaga ngiye ariko nikoresheje interview ngana yisubiriza ni nayo video yonyine iriho yego hanyuma kubashaka accessoires za telefone ni muri Dopic Electronic yego na machine nziza na buri kwamamaza gusa ubu ngubu ah bo ngabo wakoze na nabashaka guseka ona shaka tumuru tahenye oya ntabwo ibundi bingi bimbivanamo ngiye kurya ngo na ya video nakoze ni kwicuza impamvu nayikoze bitarimo bikuramo ngiye kurya nkabisubiza hanyuma ku bantu babishaka dukorera hano bayita ngo kiwe ndahibagiwe hari ya piripiri baye ntabwo mba amazi ngiye sikumibagiwe we hanje sinzi muri ya midugudu y'abakire iri cya kimironko kibagabaga batwita Beauty Smile niho haba ayo menyo niho haba amenyo abantu batagira ngo ubusanzwe amenyo ayo nuko asa uya ngiye bikore n'ubundi niko asa ahubwo we ubusanzwe baragupima hanyuma akaguhereza amenyo ukajya yambara nawe waca ku bantu bakagira ngo nuko mu kanwa hasa akwasha ibi noneho mva ibintu bigeze kuri pe ibintu byose bari kubihindura yego wakoze kuza mwakoze kutwakira.